wawest yes mbahaye ikaze rero bakunze ikiganiro cyacu ubuzima n'abantu. Turacyari kuri ya nsanganyamatsiko yacu twavugagaho y'urukundo. Mu bice bibiri bibanza twaganiriye ku byo twibeshyaho mu rukundo ndetse n'ibimenyetso by'urukundo nyarwo. Mu gice cya gatatu uyu munsi tugiye kuganira ku kibazo gikomeye cyane: ni ryari uguma mu rukundo, ni ryari ugomba kurekura. Ni ryari uguma mu rukundo, ni ryari ugomba kurekura. Burya tubayeho nk'umunyu, hari abantu tubayeho nk'umunyu twibukwa iyi sosi yabishye. Ni ryari se mu rukundo duhatiriza cyangwa se tuguma mu rukundo, ni ryari tugomba no kurekura. Burya niba utinya kuvuga ibyo wumva, utinya kuvuga uko byumva, niba utinya kubaza cyangwa gutanga igitekerezo cyawe, urwo rukundo ntabwo ari urukundo. Ubwoba ntabwo ari urukundo, icyo ni igitutu. My friend, yes, that's it. Icyo ni igitutu. Niba utinya kuvuga uko byumva, gutanga igitekerezo cyawe, urwo ntabwo ari urukundo. Oya, ubwoba si urukundo, icyo ni igitutu. Iyo uhora ukemura ikibazo wenyine. Urukundo ni abantu babiri, ntabwo ari umuntu umwe. Ni abantu babiri bakemura ikibazo. Niba uhora usaba imbabazi wenyine, niba uhora wihangana wenyine, harimo ikibazo. Uhora usaba imbabazi, amakosa yose ni wowe uyishyiraho. Can you imagine? Urwo rukundo ushyiraho akabazo. That is red flag. Iyo uhinduka uwo utari we. Hari abantu urukundo ruhindura, my friend. Karfani yigeze kuririmba ngo rwakujyana kwa makuza. Hari abantu urukundo ruhindura. Rero iyo urukundo ruri kugira uwo utari we, urukundo ruri kugusaba kwiyanga, kwanga wowe wanyawe. Iyo urukundo ruri gutuma uhindura imyitwarire yawe yose kugira ngo wemere gukundwa, ibyo ni ikimenyetso cyo kurekura. Yego, ni ukuri kubabaza ariko gukiza. Icyo gihe rwose nimba ruri kugusaba guhindura imyitwarire yawe, kwiyanga, kwanga wowe wanyawe, ukihindura undi utari we, urwo rukundo rwose katira. Yego, that is a red flag, my friend. Ibyo ni ibimenyetso. Ibyo ni ibimenyetso byo gutuma uva muri iyo relationship urimo. Menya ko iyo relationship ntabwo ari relationship, ni entrepreneurship. Ni imibare, ni ubucuruzi, my dear. Icyo gihe nicyo gihe cyo kurekura. Ariko se ni ryari ugomba kuguma ahantu? Ni ryari uguma ahantu? Niba mwubaha, niba ahari ubushake bwo guhinduka, aho niho uguma. Niba umuntu mukunda muri iyo relationship wumva nyine feel loved, urumva nyine ukunzwe, ufite amahoro, urumva utekanye, nta gitutu, urumva uri kugera ku nzozi zawe, uwo muri gukundana mbese nyine rimwe na rimwe akubera ikiraro. Nyemerera tujyane ahangaha muri iyi nkuru ngufi. Hari umuntu wagumye mu rukundo igihe kirekire kubera gutinya gutandukana n'uwo bakundanaga. Nyuma yaje kubona ko kurekura ntabwo ari ugutsindwa, oya, ahubwo no kwikiza. Uzi kuguma muri relationship itagufitiye amahoro, nta byiza, nta kintu cyiza uyikuramo, ahubwo ari stress gusa. Rero relationship urimo ni wowe wo gufata umwanzuro niba uyigwamo cyangwa se uyivamo. Kureka ntibisobanura ko utigeze gukunda, oya. Nabizi ushobora kuba uri kwibaza ati harimo aragira ngo tuve muri relationship, n'ukuntu gukundana ni byiza. It's okay, gukundana ni byiza, ni byiza cyane. Bituma wumva ukunzwe, bikongerera n'iminsi yo kubaho, icyizere, self confidence, ni ibintu byiza cyane. Ariko kureka, kuva muri relationship, kurekura ibintu bikagenda, ntibisobanura ko utigeze gukunda, oya. Bisobanura ko ubwo wahisemo amahoro yawe. Ntabwo urukundo nyarwo rw'amahitamo hagati yo gukundwa no kwiyuba, oya. Byombi birajyana. Kureka ntibisobanura ko utigeze gukundwa, oya my dear. Bisobanura ko wahisemo amahoro yawe. Ahubwo urukundo nyarwo ntabwo ari urukundo rutuma uhitamo,
ruguha amahitamo abiri, gukundwa cyangwa se kwiyubaha. Oya, byombi birajyana. Ariko aho ugeze ufite amahitamo abiri, gukundwa no kwiyubaha. Can you imagine? Iyo uhisemo gukundwa uba usize kwiyubaha, wahitamo kwiyubaha ugasiga gukundwa. Yego, hari igihe ukurikira icyo amafaranga yagura ugatakaza icyo amafaranga atagura, kandi niba utarwaniye icyo ushaka ntukarerere icyo wabuze. None yes, aho none uhura n'umuntu wawe uzavuga ati rwose umukenyero uhuye n'umwitero wawe, uzamumenya cyane rwose. Iyo igihe cy'umugisha wawe cyageze, isaha wambaye ikora ntabuye. Peace up. Mu gice gikurikira cyo cya nyuma cya 4 tuzaganira ku gukira nyuma yo gutandukana, umbwire uko wowe ubona urukundo. Nakoze cyane kuri iki kiganiro ubuzima n'abantu. Niba wagikunze kandi subscribe usangiza abandi, ko nukuri nubwo ari ukuri kubabaza ariko kurakiza. Yari beterwema nk'ibisanzwe Professor wacu, tumwifuriza no guhirwa Nyagasani abarindi byago abagurira imbago. Ndabakunda cyane.